Reka twongere tubahe ikaze, inshuti bani Bisanzwe TV, ikiganiro Indorerwamo, naho njye ndi Frank Mario Sebudandi. Inkuru itunguranye cyangwa se inkuru itunguye isi, Abarundi ndetse n'abandi ku isi hirya no hino, ni urupfu rutunguranye rwa Perezida Pierre Nkurunziza. Uyu muperezida rero bikaba byari bimaze iminsi bivugwa yuko arwaye, arembye, ariko iki gihugu cyakomeje kuhakana aya makuru kugeza ubwo uyu munsi nanone hasohotse inkuru ivuga yuko arembye, amerewe nabi cyane. Ariko nanone kuri uyu mugoroba inkuru rero yasakaye hose ndetse ishyirwa ku mugaragaro na leta y'u Burundi kuri Twitter yuko Perezida Nkurunziza amaze gupfa. Ni itangazo rivuga ngo: "Urgent. Le gouvernement de la République du Burundi annonce avec une très grande tristesse le décès inopiné de son excellent Pierre Nkurunziza, président de la République du Burundi, survenu à l'hôpital du Cinquantenaire de Karusi suite à un arrêt cardiaque ce 8 juin 2020." Hanyuma rero nk'uko tureba iri tangazo, rigaragaza yuko Pierre Nkurunziza yishwe n'indwara y'umutima. Gusa hirya no hino mu bitangazamakuru bitandukanye mu masaha ashize bavuga ko Nkurunziza arwaye corona virus, ariko yari inkuru itaremezwa neza. Gusa bo bemeje yuko yishwe n'umutima. Ibijyanye n'icyamwishe turaza kubigarukaho nyuma mu biganiro byacu by'ubutaha. Gusa nanone tubibutse yuko uyu Nkurunziza yari perezida wayoboraga igihugu cy'i Burundi, ariko akaba yaramaze gusimburwa na General Evariste. Uburundi ni igihugu kimaze igihe bari mu bikorwa byo kwiyamamaza, ndetse kugeza aho baje gutora, bakora amatora ya perezida w'igihugu, byose bigenda neza, nta kibazo kibayeho. Pierre Nkurunziza yagiye ku butegetsi mu mwaka wa 2005, apfuye afite imyaka 55 y'amavuko. Ikibazo gikomeye abantu basigaye bibaza, uburyo yarekuye ubutegetsi hanyuma none akaba yipfiriye. Ikindi kibazo kirimo kwibaza na benshi ni uburyo bivugwa yuko yararwaye corona virus, ariko hakaba hatangajwe yuko yishwe n'indwara y'umutima. Ni inkuru itunguranye cyane kuko benshi ntabwo bari bazi uburyo arembyemo, ariko ibitangazamakuru bitandukanye byari byanditse ko Nkurunziza ameze nabi. Ngayo nguko rero amakuru ya Perezida Nkurunziza. Turaza kugaruka ku buryo burambuye ku makuru yacu y'ubutaha. Njye ndi Frank Mario Sebudandi, iyi ni Bisanzwe TV. Ntuzibagirwe gukora subscribe no gukanda ku kimenyetso cy'inzogera. Naho ubutaha, Imana ibarinde.